Hanyuma ndagira ngo nkubwire, utuye muhe murenge? Umurenge wa Kitabi. Muri Kitabi ni ubuhe buryo mwashyizeho nyine bujyanye na rusange bwo kwirinda coronavirus? Ingamba nyine ni izo ngizo, ni ukwirinda. Kwirinda byakwanga ugakoresha agakingirizo. Awe buda woda baby. Continue. Pero guse. Nzagusa wabusai. Mu rugo amahoro. Uriya ni umugore uberanye n'urwego ngezemo rwa division 28. Rega abagore tuzaba dufite mu kinyejana. Munyi, biteze niko karori ukawukoresha iyi kamera. Iyo ufotoye umuntu n'umusirikare, wareba mugasanga harimo umutwe w'inkende, biba byagenze gute? Bivuze? Uretse gato, weruke muri parike nari ngize ubwo namvuze nise uyu mwafanda arihinduranya. Mbere ushobora kwandika www.igihe.com, noneho ukajya kuri nimero yanjye indi 53, ukampa ijwi. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Ushobora kwandika www.com. www.igihe.com, yego. Wowe bikaba bimeze bite? Bamukubise baranamwica, haraza abandi batari ngewe. Yusufu ubona bagenda PCTV. Umugabo ukubita umugore kugeza izi saha mwise imbwa. Hanyuma umugore ukubita umugabo? Umugore ukubita umugabo aba yakubise imbwa. Nko kwamamariza nka Airtel, ariko urabibona ko, ariko uzi kugira ngo kapani kwizerwa umwenda nk'uyu nguyu, ubuze ntuba wifuza mari kapa. Nawe ndawifuzaga, ahubwo sinzawugeraho. Urayifuzaga? None se gamwa uruwa hehe, mu majyaruguru? Mu muki? Babwira ngo mukore subscribe. Mukore subscribe. Ntabwo uri businde ubwo. Kabaye. Ibyo ngibyo urimo ntabwo ari ibibazo. Dushakanye saa 1, ntabwo wagera saa 6 udatwaye inda. Naba nakwabije da. 100,000 ufite umpaye, iyo ngiye Marriott nkicaza abaprofete batatu tukarya, duhaguruka bishize. Wimenyera rero. Barankunda. Gusoma ariko. Uransoma, agasoma ihuku, ugasoma imbeba. Oh baby, baby love me, baby see me, baby touch me. Ooh, ooh. Baby I don't know, baby I don't know, police I don't know. Ariko nanjye mfite inyota. Watinye byeri si wayitinye? Nta kibazo. Usaba nturasinda, zankwereke, ongera usomeho kugira itegeko. Ko kabaye, zana ikirahure ma mucoma kuyapa bacoma ase burusheti data data. C'est sorti? Non, monsieur, il y en a encore. Nitwa Fisi. Fisi, witeguye ko tukubaza ibibazo ugasubiza? Ibyo nshoboye ndabisubiza. Ngiye kubwira amagambo, wowe urasubiramo. Na Fesa. Aha muhaba barahabahaye? Aha tuhaba baradutije, twebwe turi abagenzi, tuba twitambukira twikomereza. Subiramo ngo aha muhaba barahabahaye. Barahadutije, turi abagenzi. Ndumiwe! Ndumiwe! Nibahaduha tuzahashikamira nk'abandi bose babahaye, bitwaye ikizi. Nk'abo njya mbona muri Kigali bitiko ryinshi, dutangira amateraniro bari kuvibura batizwi ati riko ya makasha wamabasha dibo 300. Nimba ari ikibazo ko Apotre Mutabazi navuze ngo kwambara bikini, ADPR yubatse harya iriya hoteli bayita ngo iki, Dove, igashyiramo piscine, na ziriya piscine bazoganamo amakoboyi. Ndabona umudamu aciye kibuno cyikubita, ariko ngo ni ukuri ngo Imana ngo ni umwuka w'ubwibone. Ese wowe waguye ko ari uko ikibazo akabuno kawe ari imbazo, waguye ikibuno kingana kuriya wagenda kitikubita? None se Norbe, wumva uzashaka umugore ryari? Njye nshaka umugore? Reka reka, umugore niwe uzaza kunyishakira. Kandi nshaka umugore ufite masters. Reka reka reka, bara ngeze nabonye umugore ufite masters namwiteza? Reka reka reka, ntabwo byavamo. Ubwo se nka Shadiba akubwiye ko agushaka? Ubuse afite masters? Keretse ngiye nshaka umukobwa ufite masters. Wambwa. Nta kibazo. Sawa mwahe muzu nyine nagaguhaye ariko. Reka nze nkubaze ikibazo mama, ngiye kukubaza interuro ishire mu Congereza. Sogokuru agiye gukama inka imutera umugeri mu gituza. Iyo nteruro yishyire mu Congereza. Thank you, grandfather, milk going cow. Kana ni akanyabwenge bwinshi kajya kugabanya. Reka kancaho kancaho. Ariko wa mwana ukora igitangaza. Sebagabo Gakurira nawe nta Congereza. Nta Congereza azi. Kuriya ahagurutse avuze Sinakubwiye. Uretse gato, ndabasaba mwihangane kabisa. Ibyo urimo ni ibiki? Ibyo ndimo njye ndabikomeje gukora cyane nta gucika intege, kuko ariyo nzira y'ubuzima, byo mwishima kure y'umutima. Start the music and add it up, and add it up. And add it the music and get present something. Oya, oya. Nari ndimo gukora akazi k'ubuyede, ndimo guhereza abasundi anoza square beto nyine manuka kugikwa ngo bitigize hasi hahita hajyaho iribundi. Nari ndimo guhereza abasundi, mbahereza square beto, mara kuyiponda mbahereza square beto. Tout ce que je sais, c'est que je sais que je ne sais rien. Ntuseke ejo, ntuseke n'ejo bundi kese jeze n'ejo, ntuseke ejo n'ejo bundi. Wamenyekane icyaba cyateye iyi mpanuka. BTN TV. Bihinduye isura, nari ngize ngo wa muzima araje. So, BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi. Ukamenya ihene ntiyigishwa, inka ntiyigishwa, imbwa ntiyigishwa, iratozwa. Ngo uyu muntu aratoza intore. Abatoza b'intore ntabwo bemera. Barigishwa sha, ntibatozwa, hatozwa imbwa. Nta mwanya wo gutekereza ufite uyu munsi. Aba DJ ukajya kubona ukabona ari kwigisha undi mu DJ, ngenda bazi ntago nabavuga, ugasanga yihereranya nk'umukobwa ngo ari kumwigisha kudija kugira ajye murongora. Ndumiwe! Ndumiwe! Yamara kumurongora, yamara kumurongora, akamurongora, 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 ubuguru yamara kubugira uburere. Azi gukanda kuri Q gusa. Birababaje man, njye nzi umukobwa man, nigeze kumusanga ahantu ku mu DJ, arambwira ati nsanga rwose yanashyiraho ako kazina. Yamu DJ Uri hasi. kumva, uri kumva man, nsanga ngo amwigisha kudija, ariko namwe se bamaze kwigisha ibiki? Nsanga ngo yamwigishije ngo gukora ngo kuri Q. Ubwo aba DJ wenda nibo babyumva. Kandi ubwo nta Ariko ubwo ahamaze ibyumweru 2 akora kuri Q ituru. Inzira TV, tell a story.